Ubundi njyewe hari ibintu nakwihanganira, hari ibyo nakwihanganira, hari n'ibyo nakwihanganira. Njyewe uyu mugabo uri hano hejuru, Sankara, harya ngo ni Sankara, ye baba we, niko Sankara, njye ndashaka 100 ryanjye nakaguzemo itabi, nkariguramo filime. None najya kureba, yajya kumukubita umugera akawukubise mu mutwe wa Teke. Eric Teke, Eric Teke yabaye iki koko? Ye baba we, ayiga mana. Njye reka nkubwire Sankara, ibi bintu nubisubiramo njye ntabwo nzongera kureba filime yawe. Si ukukubeshya, ngiye kukuvaho n'abafana wari ufite ndabagukuraho, kandi ndabivuze. Sankara, Sankara, njye rero ibintu byo kugura filime yanjye, najya kureba filime, yajya kumutera umugera akawutera mu mutwe wa Eric Teke, ngo Eric Teke yabaye ikimenya bose. Eric Teke, ubundi Eric Teke ni papa wawe cyangwa Eric Teke ni wowe? Menya uba uri kwiyamamariza, ariko menya uba uri kwiyamamariza pe, kuko ntabwo waba utari kwiyamamariza ngo wamamarize umuntu kuriya, cyangwa arakuyorera. Ariko menya kuyorera da sha, nta kundi nyine uri kwikorera ibiceri byawe. Ariko nyine ndagufana, ariko nawe ujya ugabanya. Ndagufana ariko ujya ugabanya, ndakubaha ntaribe.